Mwaramutse bwana Kawaya. Mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ni ku itariki ya 22 Mutarama 2024 i Kigali mu Rwanda. Tuje ku isaha ya 11 za mu gitondo. Nkaba nifuza kukubaza amakuru ingenzi agezwe by'umwihariko ajyanye n'imirwano ikomeye imaze iminsi iri kuba gatye Ventura ndetse na FARDC. Byifashe gute muri iki gitondo amakuru mashya agezwe na yahe bwana Kawaya? Jego byagenze bite? Jego tayari twinjize mu nkuru duhe detail byagenze gute niye mpamvu iri gutuma Wazalendo ikuramo akarenge byaberehe? Mujyo kuri ibintu bisa naho bikomeje kugenda biba urusobe ku ruhande rw'ingabo za Repubulika y'Ubumwe na Demokarasi ya Kongo. Muzineza ko abinyishe akunda igihugu Wazalendo muziko kuri ubu ngubu leta kumwe Kinshasa isa naho n'ubundi yari ifite morale n'akanyamuneza ko kuba kuri ubu ngubu Wazalendo ikomeje kugenda ikora ibishoboka byose ikaba yahangana na Demokarasi. Amakuru rero ahari akomeje kugenda agarukwaho na benshi nuko Wazalendo yatangiye kugenda ikoramo akayo karenge bitewe n'imyitozo ikomeje kugenda ihabwa n'ingabo za Sadeke. Yego, kugeza ubu ngubu byaba wenda ibyo bikorwa byabasubiye inyuma ari byaberaga ganahe? Bone byabereye mu twari ya Masisi n'ubundi ni mu mujyi wa Sake, kuko muzi neza ko mu mujyi wa Sake n'ubundi asa naho hubatse urukuta rukomeye cyane n'ingabo za Sadeke, kuko kuri ubu ngubu bakomeje kugenda barinda uriya mujyi kuko MVC isa naho iri bugufi, bakavuga ko n'ubundi niyo adacunga uriya mujyi neza MVC yahise ihamenera n'ubundi igahita iyinjira, yamara kuyinjira igahita n'ubundi ifatire igahita igira mu mujyi wa Goma. Rero n'ubundi bakoze imyitozo idasanzwe ubwo Sadeke n'ubundi yatozaga Wazalendo, ari nako n'ubundi bakomeza kugenda n'ubundi bayisobanura ibiki n'ubundi MVC ikomeje kugenda igenzura Wazalendo, birangira n'ubundi ikuyemo akabo karenge, babona ko imyitozo n'ubundi bakomeje kugenda bahabwa mu by'ukuri ko batayishobora, aho batabamo batangira kugenda n'ubundi basubira mu miryango yabo, bavuga ko mu by'ukuri imyitozo bakomeje kugenda bahabwa ko batayishobora. Yego, ukurikije ibyo ubona urabona hari icyo byaba bigiye guhungabanya ku mirwano MVC yarwanaga na FARDC? Bose byo mbona aho n'ubundi ni uko biraza kugira icyo bihungabanya, kuko mu by'ukuri Wazalendo nkurikije ukuntu n'ubundi yagendaga se naho yitwara ku rugamba, nubundi ndabona urugamba rusa naho rugiye gukomera ku ruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo za Sadeke, kuko mu by'ukuri Wazalendo nayo hari icyo yifashaga. Yego, kugeza ubu ngubu Sadeke ni gute yahisemo guha imitwe yitwaje intwaro imyitozo, kuko Wazalendo nk'uko tubizi igize n'imitwe yitwaje intwaro irimo imitwe ya Nyatura, Mayimayi Biroze Bishambuke, Mayimayi ya Katumba, Mayimayi ya Kibido, Mayimayi zitandukanye ndetse hakazamo na n'ibindi n'indi mitwe itandukanye irimo APC ya Rakodeko ndetse na Pareko. Kugeza ubu ngubu bwana Kawaya, yego, uretse iyo myitozo bahabwa baba bari guhabwa n'indangagaciro wenda zo kurwana barengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, dore ko kenshi wagiye utubwira ko Wazalendo kenshi yabaga ihugiye mu bikorwa byo kubangamira abaturage. Bo n'ubundi rwose Sadeke iyo itoza ingabo n'ubundi iragerageza kubigisha indangagaciro ndetse no kuba bagomba kuba bakwitwara ku gihe n'ubundi bari ku rugamba ndetse n'uburyo bagomba kujya ku rugamba bakagerageza n'ubundi kuba bakiza abaturage. Si uko bigenda rero mu by'ukuri kuba babigisha indangagaciro zo kuba bakunda bamwe mu babyeyi babo n'ubundi bakomoka muri Kivu y'Amajyaruguru, ndavuga bamwe baturage n'ubundi batuye muri iriya ntara, nuko n'ubundi birangira mu by'ukuri Wazalendo isa naho irenze kuri ayo mabwiriza n'ubundi bayabona Sadeke ikarangira n'ubundi isa naho ikoreye abaturage urugomo. Rero mu by'ukuri kuba Sadeke ikomeje kugenda itoza aba Wazalendo kandi aba Wazalendo bagizwe n'imitwe yitwaje intwaro n'ubundi babarizwa muri Kivu y'Amajyaruguru, ni uko n'ubundi Sadeke murabizi neza ko cyari kugera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yasanze n'ubundi ba bosimenye ba Wazalendo n'ubundi bakorana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rero mu by'ukuri Sadeke ikimara kumenya ayo makuru y'uko Wazalendo ari imitwe yitwaje intwaro n'ubundi yihuje n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yahisemo kubongerera imyitozo idasanzwe kugira ngo n'ubundi igihe baza batangiye kugaba ibitero bidasanzwe kuri MVC banyuze inzira y'ubutaka bazagire icyo babafasha, kuko n'ubundi byakongeye kugenda bigaragara ko mu by'ukuri Wazalendo urebye imirwanire yabo isa naho bakongeye kugenda n'ubundi babona ko iri hafi cyane
ubona ko umuntu nake wafasha itanya n'undi bikorwa n'undi byo kuba babahereza imyitozo idasanzwe kugira ngo bazagire uko bigenda n'ubundi gihe n'ubundi bazabatangiye kugenda bataka MPS mu mishyo igihe itandukanye rebe muri kivuye majyaruguru. Yego, ibyo byose ni ibiri kuba nyuma y'uko ku munsi wo kuwa gatandatu hari ku itariki ya 20 Mutarama 2024 i Kinshasa mu murwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kisekedi yahaye isezerano rikomeye abanyekongo ko agomba kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ubwo yarahiraga n'amagambo akomeye yavuze. Mu by'ukuri bwana Kawaya, urugendo Kisekedi yaba yaruta ngiye cyangwa bizaba bizarahereye muri diskuru yabwiye abanyekongo barenga 80,000 bari bitabiriye umuhango w'irahira rye. Bo icyo mbona ntabwo biraza kuza guherera muri diskuru yagenze abanyekongo kubwo bitabiriye irahira ryiwe byabaye kwa gatandatu mu mujyi wa Kinshasa. Gusa ko igihari kandi n'icyo mpamya naza kumenya amakuru y'uko wazarendo aho yita gukunda igihugu y'uko bamwe batangiye kugenda batinya imyitozo n'ubundi bakwiye kwenda bahabwana n'ingabo za sateke uburyo kwiyuraza kugiraza kumukoma mu nkokora ariko n'ubundi icyo mu by'ukuri wowe mu mboni zawe nk'umuntu ukurikiranira hafi biba ndetse ukaba umaze igihe uzi ibibazo by'umutekano mu cyuko byari bimeze urabona byari bikwiye ko wazarendo yahabwa iyo myitozo itangwa na sateke urabona ari cyo byafasha abanyekongo bwana Kawaya. Gusa icyo byafasha abanyekongo kandi no kuba mu by'ukuri wazarendo byabafasha iki kandi tuzi ko bazarendo kenshi bagaragaraga mu bikorwa bihungabanya umutekano ni gute uvuga ngo wazarendo yawe imyitozo byagira icyo bimarira abanyekongo n'ubundi ndavuga igihe n'ubundi baba basatse MPS mu by'ukuri ko wazarendo akenshi ga ikomeza kwema n'ubundi igaragaza ibikorwa bitari byiza ibikorera abaturage n'ubundi urugomo nuko akenshi n'ubundi baba bigaragara ko mu by'ukuri nta myitozo n'ubundi bakongeye kugenda bahabwa ikomeye cyane ya gisirikare. Niyo mpamvu rero nyine byabamarira iki mu magambo make utarondoguye uvuge uti bahawe imyitozo wenda barwana barengera abaturage cyangwa se bashobora kumva ko MV3 nyine muri detail umufashe n'ubundi iyo myitozo n'ubundi yabafasha n'ubundi kurwana barengera abaturage ntabwo bakomeza kurwana n'ubundi bashyiraho ibikorwa by'urugwa. Yego, kugeza ubu ngubu byamaze kugaragara ko MV3 yashyizeho amasaha abaturage bagomba kuba bageze mu ngo zabo ndetse kare wambwiye uti abavandimwe bawe wari umaze igihe utavugana nabo bo mu bice bitandukanye bari barabuze impuzanzira cyangwa se network mwaraye mwongeye kuvugana bakubwiye ko umwuka wifashe gute nyuma ya zira ngamba MV3 yashyizeho mu bice igenzura. Bo nyuma ya ziriya ngamba mu by'ukuri abenshi basa naho byabanejeje cyane kuko hari abadofisesho fosi n'ubundi bakoranaga n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kongeraho n'abawazarendo bitwikiraga ijoro bagasa naho n'ubundi bataka MV3 mu bice n'ubundi bikomeje kugenda bigenzurwa n'uwo mutwe none bikagaragara ko n'ubundi abenshi ni ukuvuga ngo ntabwo bajyaga bambara impuzankano y'igisirikare cya leta kumwe Kinshasa ahubwo bambaraga imyenda isanzwe bagasa naho n'ubundi binjira muri biriya biti bagasa naho n'ubundi bakorera abaturage urugomo. Rero kuba MV3 yashyizeho irangengabihe byageze icyo bibafasha abenshi kuko ni ukugeza magingo aya benshi bakongeye kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri bishimiye biriya bikorwa bya MV3 kuko mu by'ukuri ngo biraza kugenda bibafasha kuba byabarinda bityo bya hafi na hafi n'ubundi byakorwaga na wazarendo. Bo igihari cyo ku bijyanye n'itumanaho nk'uko n'ubundi wabivuze kugeza amagingo aya ubu ngubu ndi kubasha kuba nahamagara bamwe mu bavandimwe banjye baherereye i Mushaki ndetse na za Karuba tukumvikana kuko muzi neza ko harasa naho hari amaze igihe kinini muri kariya gace by'umwihariko muri teritwari ya Masisi itumanaho ndetse naho ryahagaze bitewe no kuba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndavuga ku ingabo za leta FARDC bari barahagaritse ibikorwa bijyanye n'itumanaho bitewe ngo n'uko MV3 kuri ubu ngubu yari iherereye muri kariya gace birinda ko MV3 yagira uko yinjira mu itumanaho ryabo bagasaba baza kubahakinga bakabona uko bakoresha ziriya ndege za drone. Ubu mu by'ukuri kugeza amajinga rero nuko iryo tumanaho n'ubundi yongeye kuba ryarekurwa kuko kuri ubu ngubu
Yego barakubwira ko bafite icyizere kingana gute cyuko bazava mu mwakara gace mu mahoro cyangwa se ibintu bikazarangira mu mahoro mu gihe FRDC yamaze kuzana indege ziri kurasa mu bice batuyemo ngira ngo mu minsi yashize wajye ubona ingero z'ibyagiye byangirika bo mu by'ukuri abenshi bakomeje kugenda bambwira ko mu by'ukuri ari ukubasengera cyane bunu kwasengera cyane bitewe n'uko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo zikomeje kugenda zifashisha inzira y'ikirere bakomeje kugenda bakoresha ziriya ndege zitagira abazireba za CH-4 ukongeraho nanone na ziriya ndege zindi za FPR 24 kuri ubu ngubu zikomeje kugenda zo ku gatira kirere cya teritwari ya Masese ndavuga ngo kimwe n'ubundi bikomeje kugenda bigenzurwa na MOVESPA ukongeraho nanone na FPR 25 nanone yahise naho imaze iminsi kana aho nubundi bamwitaho amabombe ariko ubu ngubu bikomeje kandi bigaragara ko by'ukuri ziri gusa naho nubundi zizamukira mu kirere icyarimwe nubundi zikarasa ku baturage buhumyi ari nako nubundi zirasa ku matungo yabo kuri ubu ngubu rero bakomeje kandi batangaza bavuga ko mu by'ukuri ari ukubasengera cyane kuko kuri ubu ngubu ingiro igiye gukurikiraho bigiye gusa n'abifatishwa amaboko abiri yego ku munsi w'ejo habaye imirwano ikomeye ngira ngo bizagiye bigaragara mu butumwa wampaye wambwiye uti mu bice bya Mpati Karuba Kibumba aho hose M23 yagaragaje ko harashwe n'indege ndetse byangiza abaturage kuba kugeza ubu ngo FRDC ikomeje kugenda ikoresha ibi bitero bya drone urabona abaturage bari buze gukomeza kuba babaho mu bice baraswa cyangwa se bahakenewe ko agahenge kugira ngo abaturage bahunge batazicwa n'imirwano ukurikije ibyo uri kubona ngo umunikije ibyo ndi kubona nuko mu by'ukuri leta kumukisha se itakagombye kuba yakoresha ziriya ndege za drone aho mu by'ukuri ikagira mbere igasa naho ishyiramo agahenge mu by'ukuri abasajya nabo bakabona uko bahumeka cyangwa se bamwe bagatangira guhunga ariko mu by'ukuri nuko n'ubundi nk'uko mbivuze bamwe ibikorwa byo guhunga n'ubundi basa n'ababitangije kuko abenshi bakomeje kugenda berekeza za Kicanga ndetse n'abandi bakerekeza mu ariko Kicanga n'ubundi ejo bundi indege yaraharashe nibyo mvuga ko mbona abaturage FARDC iri kubashyira mu byago aba bari mu bice M23 igenzura niba bari kuza bakarasisha indege tukabona inzu z'abaturage zisenyuka tukumva bakomeretse ndumva ko hari hakenewe indi tegeko ryasohoka rirengera abaturage bari muri ibi bice kuko mu makuru bazi iminsi ngenda nakira bigaragara ko bari mu kaga nge niko mbibona ngo niko bibona ariko mu by'ukuri ni ukuvuga ngo erega abaturage ntacyo batakoze batabarije amahanga batabaza ntacyo badatabariza leta ko Kinshasa ibabwira ko mu by'ukuri ibikorwa n'ubundi bakomeje kugenda bakora ko atari byiza nuko ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ko abaturage n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi bagabwaho ibitero si uko leta ko Kinshasa ibiyobewe kandi si uko n'amahanga abiyobewe ahubwo ibyo byose n'ubundi biri gusa naho babirenza ingo yendavuga leta ya Kongo Kinshasa kuko mu by'ukuri ari nabyo basabye n'ubundi bakomeje kugenda bagarukaho ku byinshi abenshi bakomeje kugenda bavuga ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa kuri ubu ngubu itabakunze ahubwo mu by'ukuri kuri leta ya Kongo Kinshasa isa naho ikomeje kugenda ifata inyungu zabo ndavuga leta ya Kongo abasirikare leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi buyobozi bw'i Kinshasa bagasa naho n'ubu mu by'ukuri birengagiza abasirikare n'ubundi bakomeje kugenda bagarukaho ibitero by'intambara kugera kuri kumeje kandi bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa ikomeje kugenda ibarasaho guhumbya yego mu kuba babirengagiza baba bababara nk'aho atari abanye Kongo cyangwa ni rwango no kugira ngo wenda bavuge bati reka tubikora abaturage bangiye mu Ventura ubona Kinshasa ibikora igamije iki rwango Kinshasa ikora igamije ko iba mbese ngitsi bahora ngo ko mu by'ukuri ngo bakorana bya hafi na mu Ventura kandi kubahora ko mu by'ukuri bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda kandi mu by'ukuri atari ko biri yego naho kubishyanye n'ibitero bimaze iminsi biri kugabwa hifashishijwe indege M23 iki kibazo nk'uko yatangaje uti ubutumwa bwa leta twabubonye kandi turiteguye kubusubiza ni igice yabiri gukora kuri ibi bitero bikomeje kuyibasira binyuze mu kirere bo mu by'ukuri muzi neza ko ubundi bavuga ko akenshi intambara isenya ko itubaka mu by'ukuri kuba leta ya Kinshasa ngo yaratangije ibikorwa n'ubundi byo gukoresha ikirere ndavuga aho bakoreshaga FPR 25 ukongeraho na CH-4 ndavuga iriya ndege n'ubundi itagira umudereva
byakomeje kugaragara ko bagendaga bamisha amabombe akomeye cyane n'ubundi mu bushinzwe kubeje kugenda n'ubundi igenzurwa n'emovetua rero kugeza amagingo ya hari insengero zajya zisima n'ayo mabombe hari amazu y'abaturage ndetse hari n'ibigo by'amashuri kuri ubu ngubu byakomeje kugenda n'ubundi bigaragara ko ayo mabombe n'ubundi asa n'aho yakomeje kugenda asinga ibigo by'amashuri aho kuri ubu ngubu bamwe mu baturage n'ubundi basa n'aho basizwe iheruheru n'ayo mabombe n'ubundi aterwaga n'ingabo za leta kuri ubu ngubu bacumikiwe na bagenzi babo ndetse hari n'ayo mafeso nayo ubwayo igasa n'aho itanga ubufasha bw'ibanze aho kuri ubu ngubu yakomeje kugenda yubakira bamwe mu baturage n'ubundi batuye mu bice n'ubundi ikomeje kugenda igenzura aho kuba nk'iyo yakomeje kugenda n'ubundi bahereza amahema ndetse n'ibiringiti. Yego, naho kubijyanye n'urujya n'uruza muri NWO zigenzurwa na M23 by'umwihariko mu gihe cy'amasaha yemewe kugenda, ubundi ubona abaturage bakiri kubasha kugenderanira nk'uko byari bisanzwe cyangwa bamwe baba bikanga ko bashobora kuba bakongera kwibasirwa n'ibi bitero FARDC gaba yifashishije ikirere? Abenshi byo bakomeje kugenda basa naho bikanga cyane ndetse bahita n'igishika kidasanzwe bitewe no kuba M23 n'ubundi isa naho yashyizeho ayo makuba yasize ayo mategeko bamwe batangiye kwenda bavuga ko n'ubundi isaha ku isaha n'ubundi bya bitero bya drone n'ubundi byakorwaga n'ubundi n'ingabo za leta bakavuga ko bishobora kuba byabagarukira bamwe bagatinya no kugenda bavuga ko isaha ku isaha n'ubundi bashobora kuba bagera mu bice n'ubundi ingabo za leta n'ubundi zikomeje kugenda zirohayo amabombe bagasa naho n'ubundi bibagiraho ingaruka abenshi bakomeje kugenda bati bakagoma mu bice n'ubundi bikomeje kugenda bigenzurwa na M23 bitewe n'uko batinya yuko babagabaho ibitero mu masaha y'ijoro basa n'aho bari kugenda. Yego, hari ku munsi w'ejo ubuyobozi bw'ingabo za FARDC mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru berekanye abasirikare 13 ba M23 bavuga ko bafatiwe mu mirwano icyo gisirikare gihanganyemo n'uwo mutwe nk'uko bigaragara muri video ngufi. Umuvugizi wa FARDC mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru Unirete na Colonel Njiki Kaiko Guillaume yanageneye abanyamakuru ubutumwa avuga ko ari abasirikare bafatiwe mu mirwano ariko ntiyavuga agace imirwano yabereyemo. Kugeza ubu ngubu benshi ku mbuga nkoranyambaga bari kuvuga bati FARDC ni ikinyoma yahimbye, ni planka. Mu by'ukuri we kawa y'amakuru wabashe guperereza ni ayahe? Alo, Kawaya, yego ndakumva. Ndi kuku, wanyumvishije Kawaya? Ndakumva cyane. Yego, ibyo narimaze kuvuga wari kunyumva? Ibyo ntabwo mwumva neza. Sinzi ikibazo telefone yawe ifite. Ibyo muranyumva? Inshuti, bavandimwe, muratwihanganira, ku murongo wa telefone ntabwo bishobotse ko dukomeza kumwumva neza, ariko reka twongere tumugarure ku murongo turebe ko bizadukundira, maze tumubaze kuri aya makuru akomeje gusakara ku mbuga nkoranyambaga yatangajwe na Riyete na Colonel Njiki Kaiko Guillaume avuga ko bafashe abarwanyi ba M23. Kawaya, uranyumva? Yego ndakumva, ndakumva. Ibyo narimaze kuvuga byatangajwe na Riyete na Colonel Njiki Kaiko Guillaume, wari umaze kubyumva? Yego, namaze kubyumva. Yego, urabivugaho iki? Mbo icyo mbivugaho ararase ni amakuru y'ibihuha, ni amakuru y'ibihuha kuko mu by'ukuri n'ubundi basa naho n'ubundi bafata abagwazarendo bakabambika n'ubundi impuzankano n'ubundi imitwe yitwaje intwaro n'ubundi yiyunze n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakagitirayo M23 ko bayifashe kandi mu by'ukuri atari ko biri. Yego, biri gutangazwa kandi ko kuva imirwano yakubura mu ntangiriro z'umwaka wa 2021 FARDC n'abambari babo ntibarigera babasha kuba basubiza inyuma M23 na santimetero n'imwe. Kugeza ubu ngubu ubwana Kawaya, yego ndakumva, ubona FARDC izi ngabo za SADC yazanye ziramutse zidatanze umusaruro Kisekedi wamaze gusezeranya abanyekongo ko agomba gukemura ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse Kisekedi akaba yavuze ko noneho muri iyi manda agiye kumva batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, bizatanga icyizere ko mu gihe SADC yatsindwa Kisekedi yakemera kuganira na M23 dushingiye ku byo yatangaje ku munsi w'ejo. Mbona ubundi birasa nishira yuko kise n'ubundi SADC nubwo yaje ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abenshi basa n'abafite igishika n'igihunga bitewe no kuba baramaze kumenya M23 uburyo irwana kandi bakaba bafite amakuru yuko ubwo ingabo z'abarundi zazaga ku butaka
Afrika era na demokrasi akumva yuko abenshi batezwe ubuzima. Kuri ubu ngubu rero Sadeke yasi naho yagize ubwoba bukomeye cyane kuba yamenye ayo makuru ameze gutyo. Rero igihari n'ubundi simba na Sadeke zarwanye mu Vetra ngo yitsinde, ahubwo igihari cyo nuko bizarangira n'ubundi Perezida Paul Ntekete Kirova nk'uko Bretadisimwa yabitangaje avuga yuko twebwe tutazongera kwinginga Leta ya Kinshasa ngo tugirane nayo ibiganiro, ahubwo nibo bazatwinga n'ubundi kugira ngo tugirane ibiganiro. N'ubundi ndahamya neza ko igihe Sadeke izabitsindwa nayo mu Vetra, Perezida Paul Ntekete Kirova azamagara mu Vetra kugira ngo n'ubundi bagirane ibiganiro. Yego, reka dusoreza ngabwana akaba yatugushimire cyane, ugukomeza udushakire n'andi makuru kuri uyu wa mbere ku itariki ya 22 Mutarama 2024 ugiye tugezaho update by'umwihariko ku makuru arabagezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba. Arakoze cyane.